Imbere mu modoka ni ahantu heza hameze nk'icyumba cya hoteli y'inyenyeri 5. Intebe zayo ziroroshye cyane, zifite uburyo bwo kwishyushya mu gihe cy'imbeho. Harimo kandi seat ventilation, iyi ikaba ari system igabanya ibyuya mu ntebe. Ifite kandi intebe zifasha gukora massage umuntu wicaye mu modoka. Mercedes-Benz GLC ikwiriye abakora ubucuruzi, abakunda ingendo ndende, abashaka SUV nziza kandi ifite umutekano uhambaye, ndetse n'abakunda imodokari z'icyubahiro. Muyango yongeye kuri koroza nyuma y'igihe atavugwa cyane mu bitangazamakuru byo mu Rwanda. Yarikoroje nyuma yo kwibikaho imodokari ihenze ya Mercedes-Benz GLC 300 ifite plaque iri mu mazina ye. Ibarirwa hagati y'49 n'ibihumbi 51 by'amadolari. Ushyize mu manyarwanda ni miliyoni zirenga 75 z'amafaranga y'u Rwanda. Tugiye kurebera hamwe ubudahangarwa bw'iyi modoka, ibiyigize bidasanzwe, niba ukunda imodoka zigezweho zifite ubwiza, umutekano n'ikoranabuhanga rihanitse. Uyu munsi tugiye kuganira kuri imwe mu modoka zikunzwe cyane ku isi, Mercedes-Benz GLC 300. Turarebera hamwe amateka yayo, ibiciro, ubwoko bwayo, moteri, umuvuduko, ubushobozi bwo kugenda mu mihanda ihanamye, ikoranabuhanga, umutekano, ibyiza n'ibibi byayo, ndetse n'impamvu abantu benshi bayihitamo. Niba ukunda imodokari za Mercedes-Benz cyangwa ushaka kumenya byinshi kuri GLC 300, nkandira subscribe. Ndi Angel Michael. Mercedes-Benz ni imwe mu nganda zikomeye cyane ku isi zikora imodoka. Yashinzwe mu Budage kandi ifite amateka arenga imyaka 100. Iyi sosiyete izwiho gukora imodokari zifite ubuziranenge buhanitse, umutekano wo ku rwego rwo hejuru, ikoranabuhanga rigezweho, kuramba, imbaraga za moteri, ndetse na comfort nziza ku mushoferi ndetse n'abagenzi. Mu modoka zayo zizwi cyane harimo C-Class, E-Class, S-Class, GLE, G-Class ndetse na GLC. Mercedes-Benz GLC 300 ni SUV yo mu rwego rwa Luxury Compact, yasohowe bwa mbere mu mwaka w'ibihumbi 2015 isimbura GLK. Kuva icyo gihe yakomeje kuvugururwa buri mwaka kugeza ku gisekuru gishya. Uyu munsi ni imwe mu modoka za Mercedes zigurishwa cyane ku isi, ihangana ku isoko na BMW X3, Audi Q5, Lexus, Volvo ndetse na Genesis GV70. Iyo urebye Mercedes GLC 300 bwa mbere ubona imodoka ifite elegance. Imbere harimo grille nini iriho ikirango cya Mercedes, amatara ya LED afite isura igezweho. Imirongo y'umubiri wayo ituma isa n'ifite imbaraga. Amapine manini n'uburebure bwayo bituma iba SUV ikomeye kandi nziza. Imbere mu modoka ni ahantu heza hameze nk'icyumba cya hoteli y'inyenyeri 5. Harimo screen nini, ambient lighting, leather seats, panoramic roof na barometer sound system. Iyi modoka Mercedes GLC 300 izifite moteri zitandukanye bitewe n'isoko. Mercedes GLC 300 ikoresha 9G Tronic Automatic Transmission. Iyi gearbox ifasha kugabanya kunywa essence nyinshi, guhindura vitesse neza, kongera comfort ndetse no gutanga acceleration nziza. GLC 300 iba ifite 4matic. Ibi bivuze ko imbaraga zoherezwa ku mapine yose. Ibi bituma imodoka itanyerera, igakora neza mu mvura, ikagenda neza mu misozi. Nubwo ari luxury SUV, GLC 300 ishobora no kunyura mu mihanda mibi. Ifite system ya Hill Descent Control. Iyi system ifasha imodoka kumanuka imisozi miremire cyangwa imihanda itoroshye igoye kunyuramo. Igabanya umuvuduko w'imodoka ikoresheje feri z'imodoka ABS. Wowe ugashyira umutima ku kuyobora gusa. Iyo uyifunguye imodoka ifata feri yikoresha kugira ngo igumane umuvuduko muto kandi udashobora guhinduka, kugira ngo ntugire impungenge zo gucika feri cyangwa kugenda nabi. Iyo ukanze kuri accelerator cyangwa feri ubwawe, iyi system ihita yizimya ku kanya, imodoka igasubira mu biganza byawe. Kandi ifite tekinoloji ya off-road mode. Iyi nayo ni tekinoloji ifasha iyi modoka kugenda mu mihanda mibi, cyane cyane iyo mu misozi.
ifite kamera zifasha kubona hasi ikintu gishobora kwangiza imodoka. Ikindi kandi ifite ground clearance nziza ku buryo nta mpungenge z'uko imodoka yakuba hasi ku butaka mu gihe ugeze mu mihanda ihanamye. Mercedes ni imwe mu nganda ziyoboye mu mutekano w'imodoka, by'umwihariko iyi GLC 300 ifite automatic emergency braking. Ni system y'umutekano yifashisha ikoranabuhanga ikoresheje kamera na za radari mu kumenya niba imodoka igiye gukora impanuka, hanyuma ikabanza gutanga amabwiriza. Iyo umushoferi atihutiye kugabanya umuvuduko, iyi system ihita ifata feri ku buryo bw'ikora kugira ngo yirinde impanuka cyangwa igabanye ingaruka zayo. Ifite blind spot monitoring, ni system ifasha abashoferi kubona cyangwa kumenya ibinyabiziga biri mu mpande z'imodoka batabasha kureba muri retroviseri. Hari utwuma sensors cyangwa radari ziba inyuma no ku mpande z'imodoka dupima intera iyo hari ikinyabiziga, moto cyangwa igare kije mu ruhande udashobora kubona. Itara ry'umuhondo cyangwa ritukura riraka rikumenyesha ko hari ikinyabiziga kiri kugusatira, ukwiye kwitonda. Iyo uciye ikimenyetso cy'uko ugiye guhindura umuhanda, ibizwi nka turning indicator, kandi hari ikinyabiziga kiri hafi, itara rirarabya ndetse hakumvikana n'akajwi kaguha ikimenyetso cyo kwitonda. Ifite lane keeping assist, isobanurwa nka system ifasha umushoferi kuguma mu muhanda we cyangwa mu nzira ye. Ni ikoranabuhanga ryo mu modoka zigezweho rikoresha za kamera n'imashini, rigafasha imodoka kutarenga cyangwa ngo igwe mu wundi muhanda cyangwa mu mukono w'undi muntu utabishaka. Ifite system ya adaptive cruise control, ni ikoranabuhanga ry'ingirakamaro mu modoka rifasha umushoferi kugenda ku muvuduko yihitiyemo no gufata intera distance ikwiye hagati y'imodoka ye n'iri imbere ye. Iyi system irikoresha igabanya umuvuduko cyangwa ikongera bitewe n'uko imodoka iri imbere iri kugenda. Ifitemo parking sensors zigufasha guparika imodokari yawe udakoze impanuka. Iyi modoka ya GLC 300 ifite airbags nyinshi, ABS ndetse na driver attention assist. Ibi byose biyifasha kugabanya impanuka. GLC 300 ikoresha MBUX. Iyi systeme ishobora kwakira voice command. Iyi ni systeme wotegeka imodoka ikintu gukorera utagize ahantu na hamwe ukanda, ukayisaba nko kugucanira radio cyangwa se kuyisaba kwizimya, yo ubwayo ikabikora nta kindi kintu ukoze. Ifitemo navigation, Apple CarPlay, Android, Bluetooth, Wi-Fi ndetse na wireless charging. Iyi ikaba ari system ifasha gucaginga telefone udakoresheje imigozi. Intebe zayo ziroroshye cyane, zifite uburyo bwo kwishyushya mu gihe cy'imbeho. Harimo kandi seat ventilation. Iyi ikaba ari system igabanya ibyuya mu ntebe. Ifite kandi intebe zifasha gukora massage umuntu wicaye mu modoka. Suspension yayo ituma imodoka itanyeganyega cyane. Bitewe na moteri, iyi modoka ikoresha hagati ya litiro 6 na litiro 9 kuri kilometero 100, naho hybrid ishobora kurushaho kuzigama esansi. Igiciro cy'izi modoka za GLC biterwa n'umwaka n'imiterere yayo, ariko ku isoko mpuzamahanga iyi modoka ishobora gutangira ku bihumbi 25 by'amadolari kugeza ku bihumbi 90 by'amadolari y'Amerika. Mu bihugu bitandukanye ibiciro bishobora kwiyongera kubera imisoro n'ikiguzi cyo kuyizana. Mercedes GLC ikunzwe kubera ubwiza bwayo, comfort, moteri ikomeye, umutekano, kuramba ndetse n'ikoranabuhanga rihambaye. Nubwo ari modokari nziza, ibice byayo cyangwa se pièces de rechange zayo zirahenze cyane ku isoko. Serivisi zo kuyisana zisaba abahanga, ubwishingizi bw'iyi modoka buba buhenze. Mercedes-Benz GLC ikwiriye abakora ubucuruzi, abakunda ingendo ndende, abashaka SUV nziza kandi ifite umutekano uhambaye ndetse n'abakunda imodokari z'icyubahiro. Mercedes-Benz GLC 300 ni imwe mu modoka zihuza ubwiza, ikoranabuhanga, umutekano n'imbaraga, yakozwe kugira ngo itange urugendo rwiza haba mu mujyi no mu ngendo ndende. Nubwo igiciro cyayo kiri hejuru ugereranyije n'imodoka zisanzwe, icyo utanga kiguhesha ubuziranenge, comfort n'ikoranabuhanga biri ku rwego rwo hejuru. Niba ushaka SUV ishobora kumara imyaka myinshi ikagira agaciro ku isoko kandi ikaguha umutekano n'uburyohe bwo kuyitwara, Mercedes-Benz GLC 300 iri mu mahitamo meza.
Komeza udushyigikire ukanda subscribe. Jye mwabanye na Michael. Dusubire mu biganiro byacu bitaha.